Imana yambwiye ngo ije kubikura ariko nyine namwe ngo murabyumva. Nukubanza gushaka ituro kugira ngo imihigo yose mwahize rigende nyine rirebe icyo ryakora kugira ngo bigende neza. Se mwabera ngo mubyumva. Ituro ry'iki? Ituro nyine ubwo se ntabwo byumva. Ariko ari yose naratanga ariko umwana wanjye rwose tukabona n'inzu yo kuba. Uziko randi rode sho yandamukiye na Genda, urikura account yawe. Genda ure balance yawe. Agatsinda biha kwambara urukweto butampaye agaciro bakambara n'imyenda batazi no kwishyura. Ese wagiye ubanza ugategura aho urara. Ariko nyine wayibonye nawe yuko
uriya mubyeyi afite ikibazo arararira ngo ntagira aho kuba ngo afite umwana uriya mwana wawe mutoya Imana yanyeretse mbona agiye no kuba karara mfasha we mfasha mukozi w'Imana we mfasha icyo kandi icyo amanuye kita gisohora. Ubwo uvuze ngo tugiye kubona inzu yo kubamo ntago Randirode azongera kuza cyane ko ntabonye ujya kubikirara nka uriya mwana mutari ugiye kubikirara. Umwuka w'Imana uri muri njyewe yabinyeretse anyereka n'uburyo muri mu icumbi nge ntabwo nzi ko muri mu icumbi nzi ko inzu ari iyanyu yabinyeretse ariko hamwe no kwizera Imana no gusenga Imana yambwiye ngije kubikuraho ariko nyine namwe ngo murabyumva nukubanza gushaka ituro kugira ngo imihigo yose mwahize rigende nyine rirebe icyo ryakora kugira ngo bigende neza se mwaraga mu byumva ituro ry'iki ituro nyine ubwo se ntabwo byumva ariko ari yose nayatanga ariko umwana wanjye rwose tukabona n'inzu yo kuba uzi ko Randirode sho yandamukiye narabyutse mubona ku muryango akomanga yaratwishe neza nimba ari ituro rizatuma mbona inzu akaba ari ituro rizandegerera umwana wanjye akava mu burara ntajye mu burara n'uranye iryo turo ariko iryo turo nuritanga utabanje kubwiza Imana ukuri ngo watura ibyaha byose wakoze nurangiza uyisabe gukiranuka ku gato no ku kanini rwose mbaye ngukomeje ariko icyiza nuko wabanza ugakora ibyo gukiranuka ukagenda mu nzira nziza yo gukora ibyo gukiranuka ukabana n'Imana yawe neza ukabana n'abaturanyi neza warangiza ukabwiza Imana ukuri uriya mwana mbonye yaragiye Imana izamugarura kandi n'iriya nzu ndi kubona inzu nziza Mana yanjye mbega inzu we ndi kubona inzu nziza y'igitangaza ariko nyine urabyumva no kubanza gutanga ituro iyo ndayikeneye ngomba kuyigira iyo nzu irimo gutanga ituro y'umukozi w'Imana kuko buriya reka mubwira buri umwuka aba yakoresheje avuga ibyo Imana yamubwiye nawe nyine ubukene iryo turo se ni ituro ringana gute iry'umutima ukunze ariko nyine wumva ryatuma imihigo yawe igenda vuba vuba kuko ukuri butange nako uzabona iyo nzu nziza nutanga dukeya nyine urabyumva nta ushobora kubona akazu nyine k'ibyumba bibiri ariko utanze ituro rifatika ushobora kubona inzu y'ibyumba birenze 5 ya kadasitera irimo za rangeti irimo ibipangu byiza nyine amakaro cyane birashoboka ku Mana ntacyo cyane Imana nyine iryo turo ni uratanga umutima ukunze nyine wumva wowe rishaka kugira ngo ryihutishe amasezerano yawe vuba n'ibihumbi 100 se nako bura binarenze ntacyo byatwara ndaritanga rwose ndaritanga iryo rekera ngaho se ibintu byawe bizagenda bite kutajya
nabibonye mu nzozi. Ndeka kujya mu kazi nicare rero Icara dusenge papa Tesi, icara dusenge. ku buryo ituro riza rihetse ibisubizo cyane rwose riza rihetse ibisubizo nkabona inzu yo kubamo kwezi kumwe urabona